Ndetse no kuri tune mudukurikiye kuri FM kuri 95 n'ibice bitatu ndacyari bavuga neza Jonathan kuri mikoro ya mbere ku ya kabiri hari Derrick Mugabo muri studio zacu tukaba tubonye abatumire aho tugiye kuganira ku ruhare rw'imiryango itari ya leta Kristo twasanze ngo nta kuvuga ko ari imiryango ngitegamiye kuri leta ngitayegamiye yagwa mwitegamiye kuri leta begamiye kuri inde kuri leta ariwe mubyeyi Kristo ni karibu rero muri studio za BNB FM murakoze cyane mwatwibwira mu buryo buhagije murakoze turabashimiye ko mwaduhaye umwanya amazina ni Mbonyi Ngabo yego Christophe yego nkaba ndi umuyobozi w'umuryango tari wa leta witwa Karsa yego bishatse kuvuga mu cyongereza Christian Action for Reconciliation and Social Assistance mu kinyarwanda no mu muryango wa Kristo ugamije ubwiyunge no gufasha abatishoboye akaba ari umuryango umaze hafi imyaka 20 ubayeho mu Rwanda tukaba dukora ibikorwa cyane cyane bijyanye n'isanamitima umwe n'ubudaheranwa yego ndetse n'iterambere yego tukaba dukorera cyane mu karere ka Kamonyi na karere ka Muhanga ibyo nibyo navuga ibikorwa byanyu harimo iki yego ibikorwa bya Karisa harimo iki cyane cyane mwibanda kujya mu bikorwa bya Karisa nabishyira mu byiciro nka bitatu icya mbere nuko dukorana cyane cyane n'aba rokotse Jenoside yakora abatutsi n'abayigizemo uruhare yego abo rero tukirana nabo urugendo rubafasha mu isanamitima ariko no kongera gusana imibanire yabo inyuze mu gusaba imbabazi kwihana no kubabarira ubwo kwihana n'abagize uruhare muri Jenoside n'imbabazi n'abayirokotse bahemukiwe mukababona se abihana tukababona bande tutabona abihana nyine turababona bahura bateze ubushatsi bwose ko abakoze Jenoside mu Rwanda badahari barahari ariko hari igihe aba buryo umunyabyaha rimwe na rimwe yumva yakihisha akabiryaha by'akabiryama akicecekera rwose birashoboka kuko kwihana ntabwo ari umurimo woroshye ntabwo ari kamere mu busanzwe kwihana ntabwo ari ibintu bimenyerewe ariko nanone mu mateka yacu kuko abantu urebye urugendo twanyuzemo nk'igihugu ukareba n'abaciye muri gacaca iyo umuntu yafataga umwanya wo kwandika ibyaha ari muri gereza kandika urupapuro asobanura akasaba imbabazi hanyuma akazasohoka aza muri gacaca agasobanura ibyo yakoze imbere y'imbaga y'abantu abacamanza bari bahari abaturage ndetse n'abarokotse Jenoside urumva ko yabaga yatangiye gufungura buhoro buhoro yego hari intambwe ya mbere niho gufungura icyumba akinjiramo cyarimo umwanda agiye gutangira gukora isuku ibyo rero ntibiba bihagije ariko byabaga ari intambwe ya mbere y'ingenzi noneho icyo kirangiye rero barafungurwaga rimwe na rimwe baciye mu ngando mu mirimo nsimbura gifungo bakoraga bitewe n'uko ibyaha byabaga igifungo cyabaga cyagabanijwe bakagaruka muri sosiyete bakabana bagatura barasanzwe batuye baturanye n'abahemukiye urumva rero iyo tugendanye nawe muri urwo rugendo tukamwereka inyungu afite mu gusaba imbabazi atazisabye muri gacaca ahubwo azisaba we yahemukiye aturanye nabo ahura nabo abonanira bo mu misa n'ahandi agasobanurirwa inyungu kuri we mbere na mbere mu kwihana no gusaba imbabazi barabikora yego barabikora rwose nanone kandi turi kumwe na Bwana Venuste Venuste ni karibu muri studio za BNB FM mwezi ya murakoze cyane yeye muradufasha mwegere mikorofone yeye murakoze cyane nitwa Venuste Usengo Muremyi iwacu ni mu murenge wa Nyarubaka murenge wa Nyarubaka mu kahe karere ubwo mu karere ka Kamonyi yego mu karere ka Kamonyi uyu muryango ubumazemo igihe kingana gite ese hari icyo wabara gufashije uyu muryango umazemo kuva 2014 ubwo nawinjiyemo nanjye hari amahugurwa nawubonyemo uburyo nawujemo rero bashakaga abantu bazahugurwa njyewe naje mu buryo noherejwe n'itorero ariko nabaga mu itorero rya ADEPR ariko mfite ibikomere ngendana nabyo ubwo nibwo rero bahise banyohereza nanjye bampa amahugurwa wadusangiza kuri ibyo bikomere ibikomere n'urugendo rwabyo murakoze cyane
mu bikomere nawe nabyo ni urugendo rw'inzara y'umusaraba ndende mu byukuri natangira cyane niga muri primaire hari itotezwa nawe naryo kandi ryari rikomeye cyane ndibuka niga mu mwaka wa kane habagaho ibyo bita mbega kureba abahutu n'abatutsi umwaka nago nabibuka neza hari nko muri kuko natangiye ishuri 2009 na umwaka nago bakakanya nahita nkumenya wari ufite imyaka ingahe nge nari mfite imyaka 8 ubu ufite ingahe imyaka 8 ufite imyaka 57 yego ubwo rero ibikomere nibuka nahuye nabyo cyane habagaho ibyo bita kureba abahutu n'abatutsi mu ishuri yego icyo gihe niga mu mwaka wa kane baraduhagurutsaga noneho bakaduhagurutsa bakavuga bati abahutu muhaguruke n'abatutsi muhaguruke ubwo rero ndibuka mu mwaka wa kane twari turimo turi babiri njyewe n'undi mukobwa umwe witwaga Aristuda yego ubwo ndibuka narahagurutse mpagurutse na Studa arahaguruka abo twiganaga urumva twari babiri mu bana 37 noneho baduye inkwenene uwo mwarimu aravuga ati dore ngabariya mwababonye ati twababonye bande mbega ari jyewe n'uwo mukobwa witwaga Studa nyine umwarimu avugaga bariya ubwo yavugaga abatutsi yavugaga abatutsi yego noneho uwo ngore Studa yari namuremure cyane aravuga ati mwamubonye kanjogera ati kanjogera mwamubonye nuko ati baturiye we inzoka mwazibonye iryo jambo ryarambabaje cyane cyane icyo gihe umuntu agenekereje byaba ari nko muri za 67 oya jyewe navutse 66 66 ubwo muri 73 haba ari nko muri 75 gutyo yego hafi aho yego noneho ubwo baraduhagurutsa noneho baduha inkwenene amaze kuvuga ngo dore kanjogera ngo uriya we n'inzoka icyamubaje kurutaho ni uko twari tunaturanye uwo mwarimu anzi neza aza ababyeyi noneho data yitwaga Ngamije Theoneste ati uriya muhungu niwo kwa Ngamije yari yaraduhatse ibyo rero byarambabaje icyo gikomere cyarambabaje cyane Ngamije ubwo n'umubyeyi wawe yari papa wanjye yari yarahaye akazi abo kuwo mwarimu abo umuryango w'uwo mwarimu yari yarahaye akazi ise w'uwo mwarimu ubusanzwe se kibyo atari bibi kibyo ahubwo ari byo ibyo yego ni byiza ariko bitewe n'amateka y'icyo gihe bakabikurikira mbega bakabisanisha n'ibihe twari tumaze kugeramo we yagira ngo agaragaze ko mbega habayeho guhaka kubahaka yego ubuhake mbega yego ubwo abadukurikira mbibutse ko ubuhake n'icyo ni uguha umuntu akazi nyine n'ubundi uyu munsi rwose ntabwo biteye ipfunwe kuvuga ko nyiri radiyo ampatse mu kinyarwanda cya nyacyo ariko icyo gihe cya kera byo byabaga ntabwo babibonagamo nk'ukuri ahubwo babibonagamo guha ku muntu babikoreshaga nk'agahato bavuga ko ari uburetwa yego ubwo icyo kintu cyarambabaje mu buzima noneho dusimbutse ngeze mu mwaka wa 8 kuko ubwo ngubwo hajeho ibyo bita reforme noneho turiga mwaka wa 6 turawurangiza dufata uwa 7 yego mu mwaka wa 7 ndibuka nakoze ikizamini rwose ndanatsinda kubera nayo nzi ibintu byo gushushanya cyane nzi gushushanya icyo gihe banyohereza mu ishuri ryitwaga Ecole d'Art ryo ku Nyundo ni ishuri ry'ubugeni naranagengerayo mara y'icyumweru wiga niga natangiye amasomo n'abandi turi kumwe ariko ikintu cyambabaje hashize icyumweru kimwe nagiye kubona mbona haje imodoka yari yanditseho Minenteri yadubaka bene y'umweru kuko buriya umuntu w'umwana mbega ibintu by'amashusho agiye abona byamukomerekeje noneho baraza wari umudiregiteri icyo gihe aravuga ati haguruka ndahaguruka
none bavuga ati rega baribeshye ntago ubundi bagomba kwiga hano baribeshye baribeshye ntago bagomba kwiga hano amanota agije wari ufite amanota agije nari nyafite rwose pe nari natsinze ndi wa kabiri icyo bitaga kwibeshya cyari iki eh kwibeshya no kuvuga hari bagendeye habagaho icyo bita ironda moko niringaniza mu mashuri yeah. kuko ubwo ahantu mbehera icyo gihe wari ministri w'amashuri yitwa Gasekarije Aloyse Gasekarije Aloyse yeah. hari deskuru ya yasomye ubwo nibwo nari ndangije amashuri nabanza oya amashuri abanza nyine yeah. Ubwo nari ndangije umwaka wa 8 nibwo twakoze examen national niyo gwa 8 yego muri ibyo bita reforme ndibuka ya somye deskuru avuga ati umwana wa bwene ngofero ntago ashobora kujya kwiga mu ishuri hari umuntu hari abana b'abyeyi bakomeye yarabivuze rwose kuri radio cyo gihe radio y'igihugu ye ati kandi icyo bitiringaniza kigomba kubaho nemwe ubwo buryo rero najye ndagiye kwiga noneho nyuma bavuga ko bakwibeshye ko banyibeshyeho urumva nari mu bwoko bw'abatutsi noneho ikindi nturuka muri gitarama mu muryango ukennye yego ubwo ndabyibuka senzabyibagirwa ubwo umwana ahitaza yaje mu modoka ya double cabine yanditseho minentere y'umweru araza ngiye bahita bansohora waricara uwo mwana aricara yicara naho nari nicaye twari twatangiye amasomo noneho gyewe ubwo ya modoka yaranzanye ikugeza he yangejeje hano Nyabugogo baravuga bati ubu yari umugabo rwose ndibuka ishusho ye ntago nzayibagirwa umugabo ari ukuze ufite n'uruhara turazana tugeze hano Nyabugogo arambwira ati rero ati ngaho vamo ntatike nari mfite yarayiguhaye ari kubwo ntatike yigezamo none ubwo nari mfite imyaka 14 yee nari mfite imyaka 14 icyo gihe ntatike yigezampa ndibaza ese ndabigenza gute udukoresho twawe udukoresho twanjye nari dufite mu gikapu watashyute ubwo naraje nambuka Nyabarongo kubera umwana w'imyaka 14 wize twari twarize ibyo bita geography umuntu abizi uvuga uti ne uzi gupima ibi rero n'icyo ahandagera cyane icyo gihe naraje naraye kukamonyi natashya n'amaguru ntatike ntaki bukeye ndagenda ngera Musambira icyo gihe twaga komine Musambira ndatangiye mu rugo ibyo bintu rero byarankomereye mu rugo wabo babwiye inkuru bayakiriye bate mu rugo ubwo data yari akiriho ndabwira rero ntedera baranyoreje ndatashye aravuga ati rega ati nuko nyine taha ntakunde ntakiriho muze ntakiriho oya yitabye Imana kera muri 87 nuko ubwo ati ntakunde nyine atari ko gusa icyo nkubwiye uzabintware yego ubwo nahise ntangira amashuri ya Serayine Gaserayi Serayine ndayirangiza imyaka 3 nkomeza ubuzima bwose wize iki muri Serayine nize iby'ubwubatsi ariko kubera nahinze ibintu byo gushushanya nkomerezaho n'ibyo gushushanya nyine yego ubundi abantu bubaka nabo baba basabwa kuba baziho gushushanya venu sanu tugeza noneho muri mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi murakoze cyane ubwo niho nari ngiye ku nari nambaje ibyo bikomere naho nabyo kuko nabyo ni amateka yambayeho kandi akomeye muri Jenoside rero umwegere mikoro muri Jenoside yego jyewe nari narashatse umugore tukiri na Mariye nari maze umwaka umwe nshatse umudamu wanjye yavukaga ahantu hitwa Igihinga hano hafi hano ureza ku karere ka Kamonyi niho yavukaga aho rero Jenoside itera yaje mu by'ukuri ibaturuka za Kigali baza bagana mu majyepfo ubwo rero ari impunzi zari zaraturutse za Nyacyonga bari bacumbitse hano mu Nkoto icyo gihe bahita bajya gukorera Jenoside muri iyo miryango nene narashatsemo barahunga bahungira ku Kamonyi baje kubakorera Jenoside ni bamwe muri izo mpunzi zari ziri Nyacyonga zari ziri Nyacyonga z'abahutu yego mbega zikajya zitera mu giturage zikajya kwica si bo batubwiraga na Christophe adufashe si bo batubwiraga bari baravuye mu bice bya za Byumba na Rulindo za Kivuye yego na bari baravuye muri ibyo bice bya za Byumba noneho ubwo baraza bahagaba ibitero barahunga bahungira ku Kirizara ku Kamonyi barahabamenesha bazi Musambira kumenya rero Jenoside natangiye kuyibona neza bahungiye Musambira mbagemuriye yego mbagemuriye nibwo nabonye umuntu wa mbere apfa
bahise barasa abantu kuri leta y'ihano yitwe Musambira abasore babiri bavuye hano yitwe mu bakongore mbona ko ibintu bikomeye ubwo mita nanjye ntaha cyane nko kuba twumva muri uwo mugoroba nibwo bahise birukana abantu bari ku kiriziya cya Musambira noneho bahahungiye b'impunzi z'abatutsi noneho bahita bamanuka babiciye kuri Kayumbu aho bita ku iteme rya Kayumbu n'uwo munsi nimugoroba nari mfite baramubanye bari barindwi barahungiye aho ngaho bahita bamwe baza mu rugo kuko iwacu nyine jenoside yari itari yatangiye ariko irimo tutumba barahaza bukeye natwe jenoside bayahageze ihageze njye mbasha kwirukanka mpongera mu misozi mu mashyamba hafi y'iwacu nabo baramubanye bamwe turahungana ariko hari umwe wanze kuhava kubera ko yari yanamaze gupfusha umugore n'umwana yari ahetse noneho mbega yumva ko iby'urupfu bye rwamusatiriye yitwaga Mupenda Damascene noneho ubwo jenoside bigeze aho iwacu aha ngaha mumbabare kuko mpageze mba numva nahavuga cyane kuko niho nahuye naho ibintu bikomere byankomerekeje cyane noneho ubwo jenoside igeze iwacu mbasha guhungira n'abandi bantu twari dutonye kuko twari mu muryango munini cyane umuryango witwa Batura n'indi miryango y'abatutsi twari duturanye ari imiryango minini rwose minini ikitwa Gaserire ya Kavumu icyo gihe yari ituwe n'imiryango ahanini y'abatutsi noneho ubwo duhungira ahantu hitwa mu nzuki ubwo n'ahantu bega abazungu bororeraga inzuki yari ishyamba rigari noneho ubwo twahungiye ibitero biraza biradusanga biradukubakuba byica abantu benshi icyo gihe noneho yewe bari bahungiye mwanganaga iki ngereranyije yari hari hari abagiye baturuka za Kamonyi abaje baza muri uwo muryango wacu kuko hari umuryango munini bavuga bati ko bazirwanaho ariko kwirwanaho birananira ko byaho bari bahuye n'ibitero byinshi bageraga nko ku bantu nka 60 60 noneho ubwo abagiye basa n'abegera ku muhanda bose barabishe ibyo bitero bibiri byarabishe hari igitero cyaturwagano yitwa mu Rugarama ubwo ngubwo ni mu kagari ka Cyambwe baraza ibyo bitero biraza byinshi bihura n'ibindi byaturutse ahantu hitwa Zambari bikuba kuba ba bantu birabica njyewe namanutse nirukanka cyane kubera nari nkiri umusore nari mfite imyaka 27 icyo gihe nari nkiri umusore noneho njyewe manuka nirukanka mu gihe manutse mpura n'ikindi gitero kiranyirukankana ariko ngira amahirwe ndabacika buriya hari ukuntu Imana yagiye ikora imirimo ikomeye iyo imvura yagwaga twumvaga twebwe tubonye ubutabazi kubera nyine iyo imvura yagwaga abahigaga birukankana abantu babica icyo gihe bahitaga bajya kugama nanjye no mubwo buryo rero narukotse icyo gitero mwese mu kugama byagendaga twebwe ntago twugamaga ahubwo imvura yabaga iguye yabaga ugize amahirwe yo kumva ubonye ubwisanzure ariko ukabuze iki kunyagira no kukunyagira ahubwo wumvaga ari byiza kubera ko nyine ubukonje no kubera ko umuntu amaze igihe atarya noneho yagwa ukumva ugaruye ubuyanja ugaruye imbaraga ubwo nagerageje kumanuka ndagenda imvura ihise noneho bazana imbwa kunshaka kuko urumva muri ya jenoside yateguwe mu buryo bukomeye kandi bubi mbega bashakaga cyane abantu mbere na mbere itangira bashakaga abantu bajejutse urumva nari njejutse nari narize noneho baraza yamvura ihise bazana imbwa kumpiga babizi ko ari wowe bahiga cyangwa bari kuvuga ati harimo abantu ariko batazi ko ari wowe bahigaga n'abandi ariko cyane bari babonye aho narengeye yabacitse bareba aho urengeye bareba kuko hari igitero cyari kiri hakurya ku musozi mpfukamo n'ikindi kiri ku wundi musozi witwa mu Gatagara n'ikindi cyaturutse inyuma cy'inkurikiranye noneho bajya kugama ariko baravuga ati ntarenze hariya ariko ntabwo ari njyenyine kuko ubwo nirukanka ngenda nasangaga n'abandi bihishe nyine ndibuka abona aciyeho bose icyo gitero cyaje gihita kibica noneho njyewe naragiye mpita n'ijana mu ruseke noneho icyo gitero cyari cyaturutse aho ngaho hitwa mu Gatagara bari bafite n'imbunda noneho barasa mu gihuru nayo nihishemo boherezamo n'imbwa ariko iby'Imana ikora mba ndarokotse icyo gihe uwo munsi sinapfa ubwo agakuru ko kumenya madamu ko ameze madamu ubwo twari twatandukanye ari ukwe nanjye ndukwanjye yararokotse nawe nageze amahirwe ararokoka ariko nyuma kubera ibikomere bya jenoside yaje gupfa nabyo wenda ndaza kubigeraho nyuma kubera ibikomere nyine ntabwo tukiri kumwe yije kwitaba imana
ubwo byabaye ngombwa ko noneho nko mu masamo ya nijoro za nijoro ubwo igitero cyaragumye kira mbega bashaka mu aho ngabo barababona barabica ariko nge ntibambona naye naryamye mu kantu cyera bacukuraga ibintu by'imiringoti cyangwa mu muringoti hasi icyo gihuru bakirasamo amasasu igihuru kirashya ariko kubera ko nari ndi hasi naracengeye munsi ntago nigeze ngewe amasasu angeraho navuye nko mu masaa 12 n'igice z'umugoroba wagiye muri ryari naye nagiye mu gitondo saa 2 ndagenda kubera nari umurokore njya ahantu twasengeraga kugira ngo bampishe buriya ikintu kibabaje cyane buriya nk'igitsina gore iyo batijandika muri jenoside ntabwo baragenze gutyo uko tuyibona icyo gihe yewe naragiye ngerageza kujya kwihisha ku uwo twasenganaga umugore mbonye ahita anyirukana umugabo aramubwira ati ariko se buriya ko ari mwene data ko dusengana wamuretse akaza noneho tukamuhisha umugore atirekarekarekareka ati igihe cy'abatutsi cyararangiye nagende ubwo byari bimaze kuba nko mu masamani igice nibwo nafashe inzira ndavuga uko byagenda kose numva ko abantu bahungira Kabgayi ingenda mu iryo joro iryo joro nahuye n'inzira y'umusaraba ikomeye cyane ikomeye ubwo naragiye kuva aho ngaho nari ntuye kuzagenda ukagera ahantu hitwa mu Mesezi ubwo muri iyo minsi ibiri nibwo leta y'abatabazi yari yari mu cyano hitwa Imurambi ndagenda neza byari bimaze kuba nko mu masaa 3 y'ijoro ndahagera mpageze nikubita muri bariyeri ibanziriza y'abasirikare kuko aho ngaho kuri uwo muhanda hari umuhanda uturuka za Nyarubaka noneho ukomeza umwe ujya mu Misizi n'undi uzamuka ujya Murambi ari winguka mu cya kabiri kuri kaburimbo yego ubwo mpageze ahantu hari ishyamba nikubita muri bariyeri y'abasivili ariko y'abasivili nyikubisemo babambonye baranyirukankana noneho banyirukankanye ndirukanka kera hari ibintu by'amatoilete bubakaga ku misozi mu mahurizo y'imihanda noneho ndirukanka mu gihe nirukanse mbona bantangatanze noneho ndagenda nza kugira ingorane zikomeye ari naho nakuye gusarara gutya ntabwo ariko navutse noneho ndagenda nikubita mu gituwarete ibiti byara mbega byarashenye noneho nikubitamo ndagenda nikubita mu mwanda umwanda wageraga nk'ahangaha hejuru munsi y'amabere noneho namanukanyemo na bya biti byashaje n'iki ndagenda nikubitamo muri wa mwanda ariko ubwo ngerageza gushaka kwikuramo biranga ariko cya giti cyahagamye mu kirere kuko nari namanukanye nabyo noneho ndagikurura mvamo n'umwanda n'iki kubahazi ni mu Misizi umuntu ajya kwegera isoko ngubu hari ibagiro kuwiyuhagira no kuwikuraho nibyo ngiye kubasobanurira hari akantu k'ikizenga kari kariremye n'ubu abo ababasha kunyumva bahita banahamenya ni ahantu ujya kwegera isoko ry'ibagiro mu Misizi hari akantu kameze nk'akayaga kiremye niho nagiye nkuramo ya myenda noneho mbega ndayimesa nta sabune ntaki icyo gihe naraye mu rutoki ruri ahagana haruguru ubungubu mbega ubu barahubatse n'amazu gusa ku bahazi ubungubu hari muri icyo gishanga ako gashanga kari kariremye ako kayaga kari kariremye ubu bahubatse amazu ndetse bahacyoriza n'ubukwe ubwo nahavuye mu gitondo saa 10 za mu gitondo nibwo nahavuye naraye muri urwo rutoki nakamuye imyenda ariko ndajyana yambara kuko ntago nari nagondetse kuko nari natunguwe inzara y'umusaraba rero naje guhura nayo imbere agatsindwa n'Imana ubwo narakomeje ngera ahantu hitwa za Ruri ngeze Ruri mpura n'igitero gikomeye noneho kirangota kinganisha kuri bariyeri yari ihari kubahazi n'inzira kubaremaga isoko rya Gitarama ni inzira yavaga muri za Zambuye noneho yambuka iza bajya mu isoko rya Gitarama ubwo rero iyo nzira yinjiraga neza mu muhanda niho hari iyo bariyeri ikomeye inateye n'ubwoba babaramfashe abandi mbega bigirayo kubera urumva nta iyo myenda nayo nayikuye muri tuwarete mu by'ukuri nuka yego mfite impumuro mbi noneho ubwo bahita bamfata abandi baranyitaza
noneho bafata kwikora gutya naye nambaye ikote rya mariage noneho baragenda kugira ngo ariko ryari ryarahindanye ryari ryahindanye nyine kubera nari nikubise mu toilette noneho bafata gutya baramanura nyine nzi ko byarangiye bagiye gutema noneho bakoze gutya bumva harimo igipfurumba cy'amafaranga cy'amafaranga wari warahunganye naye narahunganye byari mu 20 biri mu ishashi ariko narapfumuye nyine narapfumuye mu ikote gutya nshyira mu ikora ry'ikote mu ikora ndagenda nshyiramo noneho wari ugiye kunyica bari babiri ahita amanura gutya yumva harimo amafaranga ndibuka yaravuze ati rero ati iki ni mu kihorere kizagwa imbere ati n'uyu muntu uko kitatunukira ariko mu by'ukuri ntago byarukundeka ahubwo yangaga kwa kumaye amafaranga ari abantu benshi bakayagabana yari kugira ngo nuko abacikana amafaranga ubwo nge narakomeje ndagenda ngera ahantu hitwa kwa ba Thomas n'ubu kubahazi na ahantu rwose hari inzu nyinshi zifite ibara ry'umutuku noneho ba bandi babonye ko mfite amafaranga bagiye kuntegera hirya nza mbasanga nsanga banteze bari bafite inkota ziteye ubwoba ubwo noneho batihagarara hari no kuwa gatandatu ku munsi w'isoko abantu bajyaga mu isoko rya Gitarama batihagarara nuko ndahagarara bati zana ibintu byari biri hano mu ikote nerega ntabwo ari amasasi nk'uko mubivuga ahubwo yari amafaranga dore ngaya ntayafite nuko amafaranga baraza barayatwara umwe ahita ntera icyuma hano ku itako n'ubu hari igikombe hari inkovu ubwo mbarokotse gutyo ndagenda ngeze imbere ahantu ubwo n'ahantu hitwa hari igishanga umuntu ajya kukuka gikabwaye ahantu hitwa muri za rugera migozi ubu ngubu hari ibyuzi by'amafi hari bariyeri noneho mageze kubera wa muntu uko niki bati mure kuri yazagwe imbere atatwanduza tukihutisha tugeze ku munsi wo gukira wa nyuma ubwo ku munsi wo gukira wa nyuma rero niho ngiye kugera ubwo nageze amahirwe yo kugera ikabwaye ariko reka mvuga akantu gato waturutse Kamonyi naye naturutse Kamonyi ubwo wagendaga usatira ugana hirya Kabgayi yego naye ndimo ngenda njya Kabgayi ngeze Kabgayi ikintu nanone gikomeye cyatubayeho ubwo tuhageze twahungiye mu kiliziya muri bazilika ya Kabgayi yego tuhageze turi abantu benshi turi impunzi kuko abandi bari barabonye baba abari bari kuri Saint Joseph n'ahandi no kuri Saint Joseph noneho no mu iseminari n'ahandi Kabgayi hari ibigo byinshi abantu bari barahungiyemo ubwo jyewe n'abandi twari turi kumwe tujya mu kiliziya kuko twari twarabuze aho tujya tugeze mu kiliziya ikintu cyambabaje twagezeyo ari mu gitondo musenyeri araza ahita atubwira ngo nidusohoke ngo nidusohoke akinge kize batayisenya aho kugira ngo mbega atekereze ko ari abantu ari intama zahungiye mu kiliziya ahubwo abona ko kize bagiye kuyisenya yego ubwo amaze kutwirukana twebwe tuvamo kuba hazi ari ahantu umuntu avuye ku kiliziya hari umuhanda umwe ujya ku bitaro n'undi muhanda umanuka ujya ahantu hitwa kuri Trafiporo ubwo hari bariyeri y'abasirikare ikomeye icyo gihe bafataga ba bantu bakaza bagenda babakubitaho bagendaga bakubita za butini n'ibindi icyo gihe ariko njye mbasha kuhava ndagenda mu ngira ahantu hitwa kuresi ubwo kuba hazi mbega ni ishuri ry'abaforomo riri haruguru ya hopitali Kabgayi twebwe n'uwo twabaye turahaba tuba mu buzima bugoye barahadukuraga noneho mu gitondo tukajya gucukura icyobo batubwira cyo gushyiramo imyanda ariko icyo cyobo mwaryaga iki se ku buryo umuntu ajya kubashyiraho iyo mvune yo gucukura imyobo icyo gihe baduhaga ibigori imbere hari hari umufuratire wadukundaga akagenda akatuzanira ibigori noneho tugateka ariko nyuma baje kubifunga tubura ibyo kurya noneho turagenda tugacukura icyo cyobo batubwira ngo cyo gushyiramo imyanda nuko noneho nyuma jenoside ahikariye noneho batangira kwica abantu bagenda babashyiramo ikintu nazibagirwa ari naho rwose nashimira umudamu wanjye n'ubwo yitabye Imana ubwo ubwa mbere baraje barantwara banyara n'abandi noneho
barabica ya mvura yongera kundokora bwa kabiri noneho babishe babishe imvura ibiraguye twari turi abantu bageze nko kuri 30 noneho babishe imvura iguye baragenda bajya kugama yego noneho bagiye kugama turongera turagaruka habaga ibintu by'ibitereza cyane kuba hazi habaga ibintu by'ibitereza ubwo ni ibintu ibitereza ubwo ni ibiki ibitereza ni ibintu by'ibiti byaraga indabyo zi z'umuhondo yego bihari byinshi cyane cyo gihe mbicengeramo ndagenda ndogera subira aho twabaga ngaho muresi ingorane twaje kugira rero ubwo inkomere ba zabage Kanombe z'abasirikare n'abantu bari barakomeretse bose twabanaga mu icyo kigo cyo kuresi yego ari abasirikare ari inkomere z'ikizose bahitaga bazizana aho ngaho reba kuba hari abantu bahongeye b'impunzi z'abatutsi babana n'abasirikare hanyuma umugore wawe umudamu wanjye ubahashize hashize nk'ibyumweru bitatu ngiye kubona bona nabaraje ahageze nawageze kabwaye ageze kabwaye uzu ko yaje ntabwo nzuko yaje nagiye kubona mura ndamubonye nabo barahageze araza turabana tumarana ngire ngo ni nk'icyumweru noneho baraza baza guhigama abagabo bahari bose bari basigaye kubera ubwo hari hamaze kuvuka ndi mbega ahandi hantu bahongeye twa muri CNT hantu hahoze Trafiporo mu gishanga noneho abantu ariho bigira abagabo bose naye ndibuka nagiyeyo kugira ngo bariho njye ariko njye harananira kubera hagwaga imvura ari mu gishanga ari mu rwondo ndongera ndazamuka nsubira aho ngakuresi aho twabaga ikintu rero umugore wanjye yankoreye ubwo urumva nari ndokotse kubera imvura ndagaruka nsengaruka mu kigo bagaruka kuza kunshaka bukeye noneho umudamu wanjye araza mbega hari ukuntu mbega umuvu w'imvura wagenda gugacukura ahantu mbega h'umukuku umukuku noneho andambikamo noneho arangije andyama hejuru aramfure bashaka imyenda aranyambika mu mutwe noneho arangije andyama hejuru andyamye hejuru baje kugaruka kunshaka baje bati umuntu wabaga hangahari hehe ati ati umuntu ze ko mwamujyanye ko mwamwishe haruhari bateza wari iki terekare katuyunguyu ati ni mukecuru wanje ni mama rwose yarwaye macinyarenda gupfa naho yari giye warurimo sa mbega babicanye bahita bagenda aho naho ndaharokoka itariki tutazibagirwa rero ni itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatandatu mu gitondo nko mu masaa tatu nibwo twabashije kurokoka hari habaye iki hari abavuga ko barokotse ku munsi wanyuma bakavuga ati twumvise inkotanyi ku munsi wanyuma byagenze gutya mwebwe ku munsi wanyuma uvuga uti ndidegembye ubu ntacyo ntibaye urabyibuka nibyo nari ngiye gukomerezaho turagira ngo twumve na Kristo se kugira ngo ariko banze tubwire nibyo nari ngiye gukomerezaho ubwo noneho inkotanyi zahise zihagera ziratubohora dusubirana ubumuntu dusubirana agaciro neza neza twari tuzi ko umuntu yifuzaga n'urupfu yararubuze kuva kuri wa munsi uviye Kamonyi ugeze ku munsi inkotanyi zije wagerageza kwibuka iminsi yari ishize hari hashize kuva njyewe mpunga njye ari Kabgayi kurinda mpava nageze Kabgayi ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa kane yego noneho tuhava ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa gatandatu mwarimu habaye na hafi amezi abiri urebye ni hafi amezi abiri abadukurikiye rero turimo turaganira na Usengumuremyi Venuste araduha ubuhamya bw'inzira ye y'umusaraba yo kurokoka jenoside yakorerwaga abatutsi mu gihumbi kimwe 1994 ariko kandi tukaba turi kumwe na Mbonyingabo Christophe ni umuyobozi w'umuryango utegamiye kuri leta witwa Karisa Christian Action for Reconciliation and Social Assistance none Kristo vemu ukomera rero narindimo ngira ngo araza kunyihanganira ba Venu na Christopher iyo tuvuga buri munsi inzira yo kurokoka no gupfa kuko iyo uvuze kurokoka ukibagirwa ko gupfa byabaye harokoka uwari mu bapfa nshaka kumva njya mbwira abantu ngo twari dukwiye kuba inzira yo gupfa yo yari abantu bayivuga buri munsi ariko numva nshaka kudufasha mu masogonda make inzira kurokoka bibaye muvuye aho uwo munsi
habaye iki kuko buriya nigeze nganira n'umudokteri umwe yagize indwara imutungu yajya muri koma avuyemo yarambwiye ngo ikintu cyambere ubwonko bwe bwaje bufite buri kintu cyose mwavuze aho muna nta gifata ikaramu ngo yandike ibintu byose arabifata neza kandi akajya avuga ati ku gitabo nomero karindwi ku murongo wa kangahe ntacyandika ati buri ubwonko buzongera bunanirwe wenda nuye ntangire nandika ariko asaba gusobanura ko umuntu yamaze igihe kimeze gityo yakangutse aza hari ukundi inkotanyi zaraje nk'uko abenshi babivuga ngira ngo mutange ubuhamya akitsa atavuze inkotanyi ntabwo nzi uko byagenze uwo cyangwa abayabyibagiwe ariko usanga bose ariho birangirira nk'amazi ashirira mu mugezi mu wundi mugezi cyangwa mu gishanga bahageze izo nkotanyi zihageze byari bimeze bite hariho n'abatubwiraga ko njye nigeze numva ubuhamya bw'uwazumvishe arahunga kuko yavuga ati noneho haje abasirikare baje kurasa nibo ntituri bubakire duha ishusho yo kwinjira aho uko yasaga no kuhava noneho mwahavuye mujya he inkotanyi zikimara kuhagera ntabwo twari tuzi ko ari n'inkotanyi twabonaga bambaye nk'abasirikare basanzwe ndetse tubanza no kwihisha ariko abinjiye ba mbere baravuze bati nimuhumure ntimugipfuye iryo jambo bakoresheje nimuhumure ntimugipfuye twahageze noneho umwe twari turi kumara kuvuga ngo ese ntitugipfuye gute kandi tubona n'ubundi muri abasirikare ati nimuhumure twebwe turi abasirikare b'inkotanyi tuje kubatabara ubwo bahadukuye mbega batwereka inzira batubuza guca hirya no hino kubera ko bakekaga ko wenda bashobora kuba bagiye bahatega amamine ubwo batwerekeje ahantu hitwa ku mugina w'imvuzo ariko badukumira baduporoteja ku buryo nta wacaga munsi y'umuhanda cyangwa se ngo abe mbega byari kaburimbo gusa kugira ngo hatagira mubo barokoye wakongera kubahitanwa na mine cyangwa se agapfa no mu bundi buryo ubwo rero batwerekeje aho ku mugina w'imvuzo tuhamara iminsi ibiri tujya mu Ruhango aribwo hahise haza ingabo ziraza abafaransa noneho bahita badukura batujyana i Bugesera nkanjye rero mu kuba ndiho n'uyu munsi aho nabaye ni Bugesera nitwa kuruhuha yego komera rero umuyinkotanyi urugamba ruhindanye muracyadukurikiye kuri 95 n'ibice bitatu kuri FM kuri YouTube ndetse na Tune Venuste komera rero yego murakoze cyane hanyuma rero Christophe Mbonyi Ngabo aba bantu bameze gutya mwakoranye nabo mute muba hari bafite ibiti bikomeretse bamwe muri bo irajanjaguritse ku kigero cyo guterateranya kuburyo wakibaza ngo urafata hehe ugeze hehe mbere yo guhera ku mitima ijanjaguritse cyangwa ku uretse n'imitima n'imibiri yajanjaguritse kuko abantu bafite ibikomere by'umubiri bakagira iby'umutima by'imitekerereze ahubwo ngiye ndashaka kubaza Christophe mwe muri bande bakwakira bameze batyo mwe mukomejwe n'iki gituma mufasha gufata abadakomeye banze mutubwire mwe muri bande nanjye mbere nk'aho umunyamakuru w'ejo wo muri bande turi bande ngira ngo mutarahagera navuganaga n'abagenzi banyu mbabwire uwo ndiwe n'ibyo dukora ntabwo nshaka kuvuga umuryango navugaga umutima mukomeye binganiye wowe nka Christophe cyangwa Scovia mwari mwakoranye wowe wari ukomeye bingana iki byo gufata abo bantu mbere y'uko n'umuryango waho ukabona ibyangombwa ukandikwa wowe urinde wo kumva washobora icyambere reka wenda ngaruke gato kubyo yaravuze nibwira ko amateka y'igihugu cyacu yego kuva aho twavuye n'aho tugeze uyu munsi ni urugendo rurerure kandi iyo dutegereza ko abanza kuboneka abazima bajya gufasha abarembye nibwira ko tutaba ari ko tugeze aho turi uyu munsi ahubwo icyari gihari ni uko uwabaga afite agatege yumvaga ashobora gufasha abari inyuma ye gatoya niko rero bimeze ni uko twebwe icyo twari dufite si imbaraga zirutiza abandi ahubwo ni ukumva ko
mu rugendo rwo kongera kubaho no gusana no kongera kwiyubaka icyo umuntu afite yakijyana kugira ngo gishobore gufasha abantu mwa mfite bingana iki ibyo twari dufite cyambere bwari umutima wo kumva ko ari cyo umuntu yakora icyo ni cyambere ariko icyakabiri ni ukumva ko nubwo abantu bageze kure ariko ari ubushobozi bw'Imana yaremye umuntu ikamuvana mu busa ishobora kongera kumusana agakira akaba umuntu muzima ushamikiye ku idini ntabwo ari idini ariko ni umuryango ushingiye ku myemerere kandi harimo Christian niyo mpamvu nibazaga ko mushamikiye ku myemerere ya gikirisitu cyangwa ni imyemerere ya gikirisitu ya mana kuko idini ryo ni ikindi ubwo nk'ejo tuzaba turi umuceri ni imyemerere ya gikirisitu ibyo bintu bibiri rero umutima wo kumva ari cyo umuntu yakora no kumva umuntu ata ibyo duke yafite yadufashisha abandi ariko niyo myemerere ibyo bintu bibiri navuga ko arizo mbaraga ariko icya gatatu ni n'ubumenyi bw'ibanze bujyanye no gufasha abantu bahuye n'ihungabana kugira ngo byose nibihura noneho dushobore kugira abakeye buhoro buhoro twagenda dufasha kongera guhangana kuko no guhangana nibyo bahuye nabyo nibyababayeho noneho nabashobora kugera ku rwego bashobora gufasha abantu nk'uko Venusi Musa meze aho twahuye nawe naho ageze uyu munsi nawe arimo arafasha abantu Kristo ndimo ndibaza ubusanzwe abanyamakuru iyo tuganira inkuru ntitwivuga ariko niga kumva inkuru z'abihaye Imana cyangwa abemeraga Imana mu gihe cya Jenoside nagize Imana natekereje ko iyo mpaba mu gihe cya Jenoside mba ndi mu bantu batajya mu rusengero urwo ari rwo rwose ubundi mpamvu kuba hari ubwo nkijyamo nuko ntari impari noneho ndibaza ukuntu muzanye ukuntu Imana ishobora gufata umuntu uri kuri zero kandi Venuste wari kutubwira uburyo babasohoye muri kiliziya ngo batakibasenyera sinzu titire yari afite yaravuze ati nimumvire muri kiliziya bataza kuyisenya nk'uko bagenje iy'inyange musohoke mwihute mutanyangiriza namwe mukaza mwitwaje ariko abanyarwanda n'imfura mukagaruka mwitwaje bibiliya no gukiza umutima muvuga mutima ushobora kongera kandi abasa namwe aribo bavugaga nka Bugesera avuga hari pasiteri wa ADEPR kuri urusengero ntibuka ngo yanavuye hanze aza mu baburanye Bugesera urenze Ntarama gato sinibuka uwo mupasiteri bamwita yajyaga abwiriza ikibwiriza kiri mu Bibiliya ngo bazabatera baturutse iburasirazuba ashaka kuvuga ko inkotanyi zaje agakurikizaho n'ibindi mpamvu zo kwica abasa nabo asoma Bibiliya buriya Bibiliya ni igitangaza ubishaka kwica muri imvura ntabwe ni inyanja kabisa ntabwo mwagize abantu batinya kumva bemera Imana cyangwa babafasha bashingiye ku Mana ko bashobora gukira mu gihe bakoraga nk'ibyo murimo mukora bicaga yego cyo ni ikibazo cyiza kuko gikunze kwibazwa n'uyu munsi igihugu cy'u Rwanda cyarimo abitwa abanyamadini cyangwa abita abakristo bageze kuri 95% y'abaturage bose hanyuma abanyamadini bakuru abapadiri n'abapastoro n'abandi kabo bayobora kandi ntabwo ari muri Jenoside gusa byatangiye na kera ikurikije amateka y'igihugu cyacu rero ni ikibazo cyumvikana abantu bibaza ariko nibwira ko ngewe ku ruhande rwanjye Jenoside iba ntabwo nari mu Rwanda nanjye icyo rero nacyo kuba ntari impari ngo nshobore guhangana n'ibyo abandi banyuzemo bahuye nabyo ariko icya kabiri kwari gusobanukirwa ibintu bibiri n'uyu munsi ngisobanukiwe buri hari ikibazo cyabaye mu Rwanda n'uyu munsi kihari kubera imyigishirize itari yo yuko abantu bitiranyije Imana n'amadini abantu bitiranyije Imana n'abanyamadini kubera ko nyine niyo shusho abantu bari barahawe ariko Imana itandukanye n'abanyamadini itandukanye n'idini nta nubwo iba no mu idini Imana ntabwo tuyirebeye mu idini n'abanyamadini ntabwo twayibona nicyo cyari mu Rwanda ni ukuvuga ngo rero gusobanukirwa ko Imana ari Imana itari mu idini ari Imana irenze idini ata idini ridahagarara cyangwa navuga ko itari igishushanyo cy'Imana ahubwo Imana n'ibyabaga byari bibabaje ibyo nabyo ni izindi mbaraga ku ruhande rwacu rwo gusobanukirwa urumva muvandimwe kubera ko tutari buganire ku Mana
Kuko tuyiganiriyeho nabaza ikibazo kibaza ngo ubushobozi bwawe bungana iki. Nta nubwo ari cyo cyonyine nakongeraho n'ibindi. Wambwira uti ni bwinshi nkavuga ngo bumaze iki. Oya ari wakomeza umusaza witwa ukavuga byinshi cyane ibibazo byinshi byo kwibaza ngo yari babaye karebera honorable cyane utarimara reka tuganire ku bifatika iby'Imana utarimara bigeze kubizana ari mu kiganiro nk'icyo aravuga ati ni tugera muri ibi bihe urabona agenda umuforoso nkunteranye na musenyeri wankomeje azi ko ndi imfura rwose ntituvuge ku by'Imana None se Kristo reka turebe none ibikorwa by'indi mwakoze wenda mwarabaganirije murabahumuriza mugira gute ibyo ni ibikorwa by'isanamutima ariko ibyo ntibihagije nigeze gusoma agatabo kaba Yehova kakambwiye ngo ibyo ntibihagije nta mikora hari yego kubijyanye na mikora aba bantu mwabafashaga mute yego kubijyanye na mikoro uretse ibyo yo kubafasha mu bijyanye no gukira no rugendo rwo gukira ibikomere no marangamutima no mu mitekerereze icyo ubwacyo ni ikintu gikomeye kuko burya iyo umuntu yahungabanye icya mbere atakaza ni icyizere cy'ubuzima yego ni imbaraga atakaza imbaraga mvuganiza amarangamutima n'izibitero kandi zo zidufasha no gukoresha iz'umubiri izo ziratakara ariko no kumva ari agaciro cyane mu Rwanda kumva umuntu yatakaje agaciro kumva kubo ntacyo bimaze kumva nta mpamvu yo kubyuka ngo usubire mu mirimo kuravuga ute se ndajya gukora nkorera iki ndajya guhinga ndajya gusubira korora ngo bimare iki ko nubundi ntacyo ntawe nororera nibyo twari dufite byarariwe byaragiye iyo rero umuntu yatangiye kongera gutekerereza mu marangamutima kongera kumva ari umuntu kugira ibyiringiro byo kubaho imbaraga mbere na mbere zo gukora ziraza kuko burya wakomunze undi kazi mvuze ubufasha bwose umuntu yahabwa mu bifatika watifitemo izo mbaraga n'icyizere cyo kongera gukora no kubaho ntacyo byamara yese mwabasangaga ariko twabasangaga aho batuye dukorana n'inzego zibanze n'amadini bakatwohereza abene abo bantu tubabwira abo dukeneye barasanga ku nsengero ku cyicaro cyaho mukoreraga yego cyangwa oya ku nsengero cyangwa ahandi hantu ashobora kubona twahuriza ko dufata abantu 36 nibo dukorana abo mu misiri ndwi yego bafata abandi nyuma so ariko si icyo gusa kobera ko rero iyo bamaze kutera iyo ntambwe ndavuga ngo iyo misiri ndwi yayo mahugurwa tugira bagasura mu buzima busanzwe ubwo nita busanzwe gusubira gukomeza rwa rugendo twatangiye none tugendana nabo icyo gihe dukora ibikorwa bitandukanye twagiye dukora ibyo twitabo twagiye duha inka twita inka y'ubwiyunge ni inka duha wa rokotse genocide n'uwamuhemukiye nawe ugiye muri rwa rugendo bagafatanya kuyiragira no kugira ngo bongere basane imibanire yabo hari ukubafasha mu bijyanye bakeneye ubundi bufasha butandukanye bwo kwiteza imbere ibyo byose tubifatanya nabo bari mu matsinda kuko bavuye bakora amatsinda akaba ari ibindi bikorwa bikomereza bibafasha kongera kwiteza imbere cyo nakubwiye ko dukora n'ibijyanye no kwiteza imbere so, muri make rero navuga ko nyuma yuko batangira urwo rugendo tugiye nabo kubafasha kongera ku mwatangiye mu 2000 2004 yego hari hashize imyaka 10 yego ntabwo mwakoze akazi kakozwe n'abandi oya ntabwo twakoze akazi kakozwe n'abandi kuko n'uyu munsi nawuje abafashwa baracyahari buriya ibintu bintu tatubwiye mu minota mike iyo utekereje ko abanyarwanda batotejwe imyaka irenga 30 yego Jenoside y'94 yakorewe abatutsi none ikaza ari gaheza ari ibyanyuma gukira bishobora kuzafata imyaka irenze igitunguru cyawe unyura kizi Jenoside ya Musanze n'ubundi akibabajwe na ya modoka yamuvanye ku ishuri musimbuje umwana uje muri double cabine none ufata igitunguru cyawe unyu vanyaho akantu kamwe ushobora guhinda ukuraho agashishwa kamwe ukamara amasaha 3 utaragira imbere kuko niko ibikomere bimera amarangamutima y'umuntu yakomeretse aba ari kimwe ku kindi kandi ushobora kuvuga urumva iyo umubwira ngo tubwire gusa ese kuva ku nyundo kugera i Kigali watekerezaga iki watsinze watangiye kwiga utangiye kugira icyizere bakuvanye mu ishuri bagusimbuje undi utaratsinze ibyo byonyine fata urwo rugendo rwo kuva ku nyundo kugera i Kigali hanyuma uvuye i Kigali n'amaguru ntatebe guhaye ugiye gusubira iwanyu muri Kamonyi n'amaguru uri burare mu nzira ibyo ubwabyo bifata urumva rero ntabwo wavuga ko twakoze akazi kakozwe n'abandi kuko n'uyu munsi
n'urugendo rugikomeje. Yego. Niyo mpamvu nabavutse nyuma genocide hari abagenda bakomeretswa n'amateka ababyeyi babo. Yego. Umva rero gukira ntabwo ari urugendo wavuga ngo rurangira mu gihe runaka. Ni warubara n'igihe. Kristo ihangane tukugarukeho mu masegonda make ya nako Venuste. Ubu ngubu nyuma yo kugera mu Bugesera nyuma yo kongera kwiyungayunga ubu ngubu kaburi Venuste urumugabo urubatse. Yego watubwiye ubu mu rugo mu buzima bimeze bite? Mu buzima nagerageje kwiyubaka nongera kubaho mu buzima bufite intego. Ariko hari aho nabikuye. Yego. Ntabwo byapfuye kuza gusa kuko urumva mvuye mu buhungiro ngarutse nari ngikomeretse. Nari ngikomerekejwe nuko icya mbere hari muramu wanjye umwe nababwiye ntigeze nshyingura kugeza n'uyu munsi wa none tuzahari kandi baramwiciye mu rugo wanjye. Ibyo rero nasigaranye igikomere gikomeye. Uzi kudashyingura umuntu wawe uvuga uti wenda azaza yenda igihe kizagera azaza. No mu mikorere nubwo nari kuwamenya aho bamwiciye sebwo ntabwo bakubwiye umubiri we yahuri na amateka nyine bagendaga bavuga ariko mu by'ukuri ntabwo bigeze batubwira ngo araha ari nabwo mbega tuvuye mu buhungiro tuvuye za Bugesera twagerageje gushakisha mu miringoti muri tuwarete n'ahandi hose ariko umuntu turamubura mbega bahisha amakuru. Mu Bugesera wajyanyeyo na madamu yari akiriho? Madamu twari tukiri kumwe. Ubu ufite abana? Ufite abana. Ibyo bikomere rero nari mfite rwose mu mirimo yanjye ya buri munsi no gukora byari byarananiye. Yego. Kuko nasigaranye ingaruka zo kurwara umutwe udakira. Yego. Hanyuma aho mariye guhura na Karisa rero yagufashe. Ibyo nshaka kuvuga nyine kugira ngo ngaragaze ibyo nari mfite by'ibibazo kuri jyewe noneho nabikize gute. Yego. Narwaraga umutwe udakira, umutwe waranzengereje. Ikindi cyari cyarankomereye mbega nari mfite umushiha. Yego. Ariko nk'uko nabivuze mbere ngize amahirwe nanjye mbonye itorero rinyohereje ngiye mu mahugurwa. Nabanje kujyaho mbona ari ibintu bisanzwe mbega ntanabipinze numva nta kintu bizangezaho. Ariko uburyo amasomo nize yubatse ni amasomo akora ku mutima. Hari nk'isomo ry'ingenzi, isomo ryitwa isomo ry'imbabazi. Noneho iryo somo ryaramfashije cyane kuko nasobanukiwe imbabazi ni iki. Yego. Ni iki imbabazi zitari cyo ndagisobanukirwa. Noneho numva ko ngomba gutera intambwe yo kubabarira. Noneho menya ko kubabarira njye ubwanjye n'intere intambwe yo kubabarira ntago nzabasha mbega guhora mu bubata bw'abampemukiye. Yego. Ubata bwamukeye ashaka kuvuga guhora mbatekerezaho najya mu mirimo ya buri munsi nkavuga ese ko nifite bakuru banjye bose ko bashize akaba ari gisigaye genyine ubu ngubu ngenda korera iki. Noneho ngahora mu bwo bubata bwo bampemukiye simbashe gukora ariko maze kubabarira nateye intambwe yo kumva ngomba kuba inshuti y'umubiri wanjye. Urakoze cyane. Ka dufata akaruhuko gatoya mu kanya tuze dushyira ikiganiro cyacu ku musozo ubwo turagaruka twumva noneho Christophe ndetse na Venuste muramuki dukurikiye kuri 95.3 kuri FM turi kuri YouTube ndetse na TuneIn mu kanya nyuma y'aka karuhuko turagaruka.
ya cyenda y'ukwezi kwa kane uyu munsi wa gatatu w'icyumweru cyo cyunamo aho abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda twibuka Jenoside yakorewe abatutsi mu gihe kimwe 1994 ubu none aha rero mwebwe mudukurikiye twariho tureba uruhare rw'imiryango itari ya leta ku musanzu wabo mu kubaka ndetse no gusana imitima y'abarokotse Jenoside yakorewe abatutsi muri studio rero tukaba turi kumwe n'Usengo Muremyi Venuste numwe mu bari kuturondorera inzira yo kurokoka igihe cyo bwicanyi Jenoside yakorewe abatutsi yamaze amezi atatu arenga iminsi ijana bundi tukaba turi kumwe na Christophe Mbonyingabo akaba ari umuyobozi mukuru wa Karisa umuryango utegamiye kuri leta Christian Action for Reconciliation and Social Assistance Christophe ndagira ngo dusoze ikiganiro twagiranye ariko mutubwire zimwe mu mvune cyangwa ingorane mwagize mu kazi kanyu ese mufite umubare w'abantu mwavuga ngo mu turere dukoreramo twafashije abangana gutya mudufashe mutubwire yego nakoze kamere kuri icyo kimvune mvune ya mbere ni ikibazo Scovia yabajije n'ibyo abantu bibaza kibazo kivuga ngo ko abo ibyo iyo muvuga ngo Imana ishobora kongera gusana kandi twarabonye iduterana twarahunze tuzi ko tugiye aho ituye tuzi ko ishobora byose yahindutse tuyu munsi iyo rero ni mvune ya mbere ikomeye yuko abantu kwakira no kwemera ko ukira bishoboka nubwo bangu imyaka 10 tutangira uyu murimo nyuma ya genocide yakorewe abatutsi imyaka 10 irangiye byari bikomeye kuruta uyu munsi ko umuntu ashobora no kukwakira no kukwemera kwa gutega amatwi na Venus yabivuze ati nzo mugurwa numvaga nje gutakaza umwana numvaga ntacyo ribumarire iyo ni imvune ya mbere yuko ugiye ahantu temewe ariko icya kabiri nuko nyine urugendo kandi urugendo rutakorwa n'abanyamahanga ari ngiye nabo twakonaga wenda harabaye barabaye mu Rwanda mbere na mu gihe cya genocide ariko ndibuka muri 2006 twari mu Bugesera duhura n'itsinda ry'abarokotse genocide n'abagize muri genocide bwa rubwa mbere ngiye mpuye nabo ngo twicarane tuganire hanyuma umugabo umwe wagize muri genocide amaze kumva amasomo arahagarara imbere y'abantu asaba imbabazi umuturanyi we bakuranye babanye amubwira ngo mbabarira ko urabizi ko nagize uruhare mu kwica abana bawe batanu umugore hanyuma undi arahaguruka nyuma nata nk'itanu twabaze iyo dusubiza arahubwira ndamubabariye ngiye ubwanjye natashye umugoroba numva umugabo wabariye afite ikibazo mvuga nti nguki umuntu akoze ibuka mubabarira ariko dushobora kubivuga ariko mfite ikibazo aho iyo umuntu yababariraga ntago ndi ukibaze Venus ndakibaza wowe yego iyo umuntu yababariraga uwamukoreye ibyaha bisa n'ibya genocide rimwe na rimwe abaturage tutuba tutabasha kuvuga ngo ni ibya genocide yadukoreye ibidakorwa akaba ariko abaturage tubyita tutajya muri za ntunza zivuga genocide iyo yamubabariraga umvaga mubabarira kuko hari n'andi mahitamo y'ikindi yari bukore cyangwa yamubabariraga kuko usibye kubabarira yego hari ikindi kintu asigaranye yakora usibye icyo ubundi uvuga ko umuntu yahisemo neza kuko imbere ye hari inzira zirenze imwe yego abo bantu babaga bafite inzira irenze imwe noneho bagahitamo iy'imbabazi navuga ngo yego uraziduha yego tuzumve noneho n'abasigaye tuvuga tuti izo ntimuzihitemo muhitemiye ya ndaza kuyisobanura reka mvuge ngo kubabarira umuntu agomba kubanza kumva inyungu z'imbabazi kuri we akumva n'igihombo cyo kutababarira akanasobanukirwa ikimbabazi kitari cyo kuko ari ubwo twibwira ko imbabazi ari ukwibagirwa cyangwa imbabazi ari ukubana n'uyu muntu kuko ni ibintu bitandukanye ushobora kuba ari umuntu nimwiyunge ariko wamubabariye kuko wumvise inyungu zabyo ni ukuvuga ngo rero uyu muntu ashobora guhitamo kutababarira kuko hari n'abandi dufite babihisemo kutababarira akaba ati ngiyewe ntabwo ndi mubabarire rwose nabo turabafite urumva ariko icya mbere afite amahitamo yo gushobora kutamubabarira icyo ni inzira ya kabiri afite kubabarira cyangwa ntamubabarire iyo atamubabariye yakoraga iki uyu mupapa Venusi yakoresheje ijambo rikomeye ati iyo nahoraga ndwana no kutababarira
nahoraga ndwana nabo umutima wanje ntibitume ngira icyo nkora kuko numvaga mbifuriza inabi aba bantu asa nkaho yababariye kugira ngo abeho yego icyo gihe urumva yababariye kubwo kubaho kwe yose si inyungu kubwo kubohoka kwe aha icyo nashakaga kuvuga aho niho nashakaga kukubwira ngo kuko atababariye ntiyabaho aha kandi mahitamo afite rero yabaho akabaho nabi oya urumva umuntu wese aranira kubaho neza Kristo yego rero iyo hari kimpi neza ese ubwo urashaka kuvuga ko hari umuntu wababariye mu byukuri simbabazi zo gukiza uwababariye ni imbabazi zikiza ubwe none ntabwo imbabazi igambire ko akiza uwababariye kuko nicyo kibazo 200% niba mbitekereje nabi bambabarire kuko urumva ikibazo impamvu ikibazo arimo abaza gikunze kugaruka nuko umunategeza ngo impamvu nimo barira abavuna muheto ubundi ariko uyu mutekereza abanza witekereze wowe exactly niyo mpamvu nari mvuga ngo aba bantu nutababarira nutaramenya kuko yavuze ngo narababariye ngo guhera uwo munsi ntangira kwikunda yego birasobanura ngo kubabarira ni nko kuvuga ngo ndwaye iki kiganza muganga amwe ko nta gice aribwo uburibwe bw'umubiri buzashira uku kubako kwanjye nambaragaho isaha n'impeta nkabona birabereye ariko bagomba kubica kugira ngo n'umubiri ukire yego nicyo gisobanuro cyo kubabarira yewe ushobora kubikoresha ko hari iby'igiciro kuri wowe bigenda kugira ngo ubashe kubaho cyane hari ikiguzi bigusaba bivuze iki rero bivuze ngo kubabarira ni ugukira kuwababariye atari uko yagiriye neza ubabarirwa yego ariko dufite n'ubuhamya bw'abakize kuko bababariwe urundi ruhande urwo ni urundi ruhande yego ikindi ubundi biri mu mpande ebyiri ndatekereza ko kuri inshuro ya 30 abantu bibuka ni ikizami gikomeye ubwo wahoze uvuga ngo bakoze akazi k'abandi ntekereza ko mukwiye ahubwo kuba mugiye gutangira icyiciro kindi dufite abantu bakatiwe igihano cy'imyaka 30 barimo kugaruka hano ndagira ngo nkumenyeshe ko batangiye no kuza nkumenyeshe ko muri aba bantu benshi ni abatarigeze bemera ko bakoze jenoside yego abamaze mu myaka kuko abemeye batashyeabazi bakoze abenshi baraje ntibanakibuka uko gereza byagenze niba nibuka iyo nzira cyangwa na kominote zabo ntizikibuka ko bafunze nibo ba bandi uyu yahoze avuga bafite inka basangiye n'umuvandimwe ejo nyine umudugudu baranakora n'indi mirimo bakiyemo n'imyuga itandukanye barakora batera imbere ejo nari muri press conference ya perezida umunyamakuru wo muri Botswana niba ntibeshye arambaza ati Scovi ati wowe uri umunyarwanda kuko tuba twambaye baji abonaho Rwanda arambaza ati uri umunyarwanda cyangwa uri umunyamahanga ukorera mu Rwanda arambaza ngo ndi umunyarwanda arangije arambwira ati yewe ati kariya ku gisozi nti bariya abantu bose twarebye amafoto barimo hariya barapfuye bashiramo ngira ngo yumvaga bashobora kuba hari ibintu cyane ubundi uti ntacyo wabonye ndamwa nti wabonye amafoto buriya muri iriya mva hari ibitangaza nk'isi yose kandi mu Rwanda hose hari abatagira uko bangana nti kandi abashyinguye nibo bakigeranyije n'ababuze rwa rwibutso rushyinguyemo arangije arambaza nka kimwe cya gatandatu arangije arambaza ati none se Scovi ati muri abantu bose bari hano bari muri stade hariya ati harimo nk'umuntu waba uziranye n'uwakoze jenoside rubana wembaza ngo waba aziranye nawe ndamwe harimo n'abakomoka mu bayikoze harimo n'abayikoze barangije ibihano byarangiye ati hanyuma mukabana nti ati mukabana mutese ati uzi yawe igatura hano ati ntabwo muba mu midugudu we ati muba muri apartment ati akaba hejuru ukaba hasi cyangwa hasi nti ati ntabwo bikunda ati rero ati wenda tumva Kagame we yatubeshye twajyanye muri ya midugudu yo mu Bugesera batubeshya ati Scovi please mbwira nk'umunyamakuru mugenzi wawe hari ibintu tuba tuzi tutavuga mbwire muba mumeze mute bamwe baba epfo hakurya y'umugezi abandi haruguru hagati hakaba harimo military policy and force yambwiye amazina y'ingabo ntibuka special zose zigomba kuba ngo ziha namwe ntabwo bibaho arangiza arambwira yatanga ikintu kimwe yarambwira ati abanyarwanda muri abantu beza kuruta ababaho mu isi cyangwa muri babi kurusha abazaza ati ngiye kugenda mbitekerezeho nzongera ngo uhamagare nkubwire icyo nabonye muri cyo ubu ntegereje icyo azambwira
none nicyo nibaza kubabarira aba bantu 30 babarangije ibihano n'abandi mufite akazi kandi yavuga ngo ntabo karakomeye kuko aba bantu bagiye kuza mu miryango nibibazo byaratangiye by the way abantu baratwandikira ati yaratahutse asanga nasaranganyije ubutaka narunaka tuba intambara yarose asanga mungu wanjye yashatse umukobwa ko arunaka tu ntabwo nta buzima dufite cyangwa nabyaranye nanaka ati nabyara ati cyangwa yaraje amazi imyaka 30 asanga umukobwa nabyaye yaragiye kandi namubyaranye n'umusirikare w'inkotanyi wo kanyagwe wari watugubotse arambaga ati nubwo umugabo wari intera hamwe nta cyaha wagize ati turakundana tu umukobwa nabyaye kuri uwo musirikare arangije kaminuza ati kandi ni meya w'akarere ka Ntuza kandi ko dutuyemo ati ubu ntashaka meya ari umukobwa we nyine urumva ndashaka kukubwira uruvange rw'ibibazo rw'ibihari wa mugani w'umunyamakuru mushobora kuba muri abantu beza cyane muriya ibibazo by'u Rwanda kubyibaza ngiye witeka imyaka mbazemo n'ibibazo abantu bambaza abanyamakuru b'abanyarwanda n'abanyamahanga mbanza kugaruka nyine mbere kuko hari igihe dusimbuka tugashaka kumva ibyo turimo twibaza uyu munsi ariko tutaribaza ngo ni gute umuntu afata mwishwa w'umuntu mu Kinyarwanda abazi Kinyarwanda baduteza amatwi bazi icyo umwishwa mu Kinyarwanda bagavuze umuntu ufata mwishwa we waje amuhungiraho ejo bundi twahuye n'umudamu atubwira ukuntu nyirarume yamukubise inkoni muri genocide amusanze mu murimo watoragura utujumbajumba inyuma aho bakuye ibijumba uwo ni mwishwa wahungiye kwa sekuru barabaterera ntibabagaburira umwana w'umukobwa arasohoka ajya mu njumbure ajya gutoragura utujumbajumba utuntu twasigaye inyuma niyo namusanzemo mukubita inkoni ibyo ubwabyo ku muntu uzi ikinyarwanda n'ubunyarwanda n'umunyarwanda arumva aribaza ngo bishoboka bite ko uyu muntu tuzongera kumwera ku nkongoro imwe oya ribanza kureka inkongoro banza wibaza ibyo mu mutwe no mu mutima harimo iki ku buryo atabona mwishwa ngo abone umwana mushiki wa akwiye kuba yishimira akamuhobera akamurinda akabona umututsi akabona ukwiye gupfa akabona inzoka akabona ibyo yabonaga byose uyu muntu bimeze bite icyo ubwacyo rero ni uko kuko byabaye bikatubaho twumva ari ibisanzwe kumva nyine byarabaye barigishijwe ingengabitekerezo ariko uribaza ngo umwishwa ibyo rero umuntu n'ibindi bisa nabyo ibyo rero maze utangiye kubitegura ngo nibi rero tuvuga uyu munsi umuntu ko yababarira umuntu waturanye wamuhinduye uko ameze uyu munsi byose ubwonko bw'umuntu butangiye kubitegereza habi udashobora kuva nko mu nyamakuru ariko ntabwo bivuga ko bitabaye bataha mu kanya ariko aragiye ese venu hari bamwe mu miryango y'ababahemukiye mwabashije kumenya twarabamenye ubumubanye mute ubu tubanye neza nkanjye ndetse ndi umuhinzi mworozi wabigize umwuga abenshi barankorera nkabahemba rwose bamwe baguhoraga ko ngo imiryango yanyu yari yarabahatse baje kugusaba akazi noneho baje kusaba akazi ubu turakorana rwose ese ko bumva ikinyarwanda kirasekije ubundi mu kinyarwanda umuntu waguhakaga wabaga ubizi ko ari hirya y'ubuvandimwe indi sano yabakurikiragaho ni ubuhake ariko mu gihe cya jenoside na nyuma hagati uhereye nibura mu 1940 burya n'ibyigisho zari zimaze gukora kristo ababirigi bigishije abanyarwanda bamwe batangiye bitwa ko bajijutse abarimo bakayibanda na bagiterwa ni ukugeramo hasi nibwo baje batangira kuvuga bazana ya mateka ya bakanjogera bitiriraga venuste umwana w'imyaka 8 kubitirira kanjogera ashobora kuba niryo zina ryo bwa mbere yari yumvise aho sibyo venu ye ariko uyu munsi abo bantu bari kuza kubasaba akazi noneho uwo bitiraga kanjogera no mbega twari turi babiri gusa njyewe n'uwo mukobwa twembe niwe yitaga rero kanjogera ngende inzoka mwaje kumenya kanjogera icyo bashakaga kuvuga icyo gihe icyo gihe ntabwo twari tubizi twari turi abana bato ariko naje kumenya ko kanjogera yari umwamikazi yego mbega kubwo kwiga amateka amaze gukura bagoretse amateka bavuga ko kanjogera ariko ni ibintu byahimbwe barabidoda pe
bavuga ko kanjugira ngo yajyaga ahagurukira ngo ku mpinja z'abahutu. Ya urakoze cyane. Kuvuga kanjugira rero bari kugira ngo bakwereke uwo mukobwa kumwita kanjugira kugira ngo bamwereke ububi bwe bamwangisha ishuri. Aho ababo bigana. Ntagira icyo mbivugaho gatoya. Yego. Urakoze cyane uwo mwarimu icyo yaranakivuze. Avuga ati rero kanjugira uwo nguwo yego yabaga afite ngo amacumu ngo hagurukira kubana b'impinja noneho ari mbega ari uburyo bwo kwa mbega kutwangisha abandi banyeshuri twiganaga noneho urumva twari abana ariko nk'icyo ngicyo naragikuranye umuntu yahagurukira ate agafata amacumu abana b'impinja akabahagurukiraho uwo muntu abaho ariko nyuma kubwo gukura kubwo kwiga nza gusobanukirwa nyine ko ibyo ngibyo byari uburyo bwo kutwangisha bagenzi bacu twiganaga yego rero deka Kristo mu magambo make wafata nk'umuntu tumwe mu ncamake y'ibyo twavuze nibyo abanyarwanda badukurikiye turi mu cyumweru cyo kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe abatutsi abantu bakirira rimwe ari abagifite ibikomere birashoboka ko abantu bose civil ministre abantu bose ntibafite umutima ubanguka gukira no kwiyakira nka viriniste mu masegonda makeya wagira icyo tubwira Kristo murakoze icya mbere no gukomeza no gufata mu mugongo abarokotse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 cyane cyane muri iki gihe tuba twasubiye muri bya bihe byo kwibuka umuntu asubiza amaso inyuma akibuka rwa rugendo yanyuzemo yego n'uwakize n'uwatangira urugendo rwo gukira nkuko nigeze kuvuga meze nka cya gitunguru cya onyo iyo tugeze muri iki gihe ya mashusho Venus yatubwiye n'ibindi biragaruka ni ukubwira ngo bakomere kandi impamvu zo gukomera zirahari naho bakomerera harahari kuko bafite igihugu bafite agaciro bafite umutekano kandi umuryango nyarwanda twese turi kumwe nabo icya kabiri ni ukubabwira ngo ni ugukomeza gutwaza no gukomera no kugana imbere kuko imwe mu mbaraga nkunze kuvuga cyane cyane iyo nganya n'abarokotse jenoside ni ukubabwira ngo kugira ngo icyo uburyo bwiza bwo kugaragariza abashaka kukwica ko uriho utapfuye ni ukuntu udapfuye uhagaze yego kuko uyu muntu waguhigaga ntakwice akagusiga uri igisenzegeri kumwe no mu bitekerezo marangamutima uyu munsi yakubonye udafite icyo wimarira aravuga ati tu nubwo ntashoboye kukica ariko n'undi gapfuye gahagaze niyo ngo nimukomere mutwaze kugira ngo mubeho bituma ashaka kukwica abone utarapfuye uhagaze ahubwo abone uriho warongeye kugira amashami kuba nk'igiti cyagize amashami yandi mashya iyo niyo ntwaro naho iyo utamwemereye akabona n'ubundi utariho aravuga ati ntacyo sinamwishe ariko n'ubundi arapfuye icyo rero nicyo navuga ngo niyo ntwaro yo guhanga n'ubuzima kugira ngo amashami yongere ashibuke hanyuma ashaka kukwica abone uriho utarapfuye kandi warongeye kurema no kuremeka icyanyuma ni ukuvuga ngo ndabwira n'abagize uruhare muri jenoside ntabwo navano ntababwiye iteka iyo mpuye nabo ndababwira kuyore muri jenoside buri muntu iyo muganire bafite inkuruzi kuko muganira na benshi turakorana ndabasura ariko iteka mbababwira ngo ibyo wavuga ko ari leta mbi wigishijwe n'ibindi hari uruhare rwawe nk'umuntu ukwiye kurwemera kuko ntabwo mwari muturanye bose abitwaga abahutu bose ntabwo ariko bagize uruhare muri jenoside yego rero niba warisanze uri ikigwari uyu munsi ufite andi mahirwe yo guhinduka ugahinduka kuko nawe ufite igihugu kikwemereye hanyuma ugasiga umurage mwiza kuko twagiye tubona abatabwiza abana babo kuri bigatuma wa mugozi bwa bumara afite ashaka no kubuhereza ku babyiruka ko atababwije ukuri rero ndababwira ngo nabo nibatinyuke bemere ikimwaro n'isoni nipfuruwe babyemere hanyuma babwize cyane cyane ababakomokaho kuri ko ibyo bakoze kuko niko kongera gusana niyo musanzu bakwiye ko batanga uyu munsi iyo wemeye bagasaba imbabazi ariko bakanabwiza ukuri ababakomokaho nicyo nababwira murakoze cyane Christophe Venuste mu masegonda makeya namwe mwagira icyo mubwira abadukurikiye mu kanya nimvuze ntabantu ntibakirira rimwe birashoboka ko ari abatayakira hari abakigowe n'ubuzima no kwakira ibibazo byose biri muri uyu muryango nyarwanda tubamo tudateze kugira ahandi duhungirana
wagira icyo babwira cyo nabwira abaduteza amatwi nuko dufite igihugu cyiza dufite igihugu kiri mu iterambere ibyo rero cyane icyo nabwira abaduteza amatwi nuko baharanira mu nzira nziza inzira yo kwiyunga na bagenzi babo kuko ni ingenzi cyane nkuko nanjye nabashije kubabarira uyu munsi wa none nkaba ndi mu nzira y'iterambere yego narabashije ndetse no kwiyubaka no rwose mu budaheranwa ubu ngubu ndumva ndimo kugendamo neza yego cyo navuga kugira ngo wenda nsoze yego mu budaheranwa nuko ntirebyeho gusa ntabwo nirebyeho gusa naravuze ngo ese niba narasigaye nk'abandiho kuba naramaze kubabarira nkuye no gutera intambwe ubu mu rwego rwo gushyigikira gahunda ya perezida wa repubulika yagira inka nanjye maze koroza abantu batandatu sinarebye gusa kuri bene wacu ahubwo urebye narebye no kuri abo ngabo barimo n'abaduhemukiye ibyo rero bikaba numva ari ibintu binezeza cyane urakoze cyane yego usenga muri Venice reka tubashimire ko mwabonye umwanya wo kuza kusangiza ubuhamya bwanyu bw'inzira itoroshye w'inzira mwanyuzemo kugera ku kurokoka Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda na kane noneho mukabiganirira abadukurikira kuri BNB FM mwese reka tubashimire murakoze cyane yego dushimire Mbonyingabo Christophe Félicitations kandi courage ku mirimo yanyu mukora muri Karisa Christian Action for Reconciliation and Social Assistance mu muryango wa Gikristu utanga ubufasha ku batishoboye n'abanyantege nk'ibandi reka Mbonyingabo tubashimire ko mwabonye umwanya wo kuza kuganira natwe ariko ni karibu n'ikindi gihe muzumva hari ijambo rya kiza imitima y'abanyarwanda muzagaruke muganirira abantu murakoze cyane yego bashimiye namwe kumwaduhaye umwanya yego namwe rero